Umwana nkundi Dusenge ni umucuruzi usanzwe arangura akanaranguza inyanya mu isoko ryo mu Nkundamahoro riherereye Nyabugogo, utangaza ko mu rukerera rwo ku wa kabiri w'iki cyumweru yamaze amasaha agera kuri 7 ari mu maboko y'ubuyobozi bw'iyi nzu ndetse n'inzego z'umutekano, azira imvururu zari zatejwe n'ubwumvikane buke yagiranye n'uwo yari amaze kurangurira izi nyanya zifite agaciro k'amafaranga 360,000 y'u Rwanda, nyuma agasanga yahawe inyanya mbi agasaba gusubizwa amafaranga. Yabwiye BTN TV ko ibyo ya kode wari akarengane kuko uretse gukubitwa n'abapolisi, gutukwa ndetse no guteshwa agaciro, ngo hiyongereyeho igihombo gikomeye kuko uwo bagiranye ikibazo yaje kurekurwa kidakemutse. Banye utwatsi banshiraho n'imyenda ku kanya bashaka gucukisha umugabo ndabyanga maze kubyanga nibwo bagiye akanya gatoya ngo ntahajo uwo mugira amafaranga roza kutumita komiseri umubare se n'amaranka y'abapolisi ariko Njari abana batatu bakanyita umuntu umugi umusazi kuko nge nareze ngiye kuvura n'ibyo nge na numuntu wageze ni ibintu njye byambabaje. Cyifuzo cyanjye nuko mwabanyamakuru mwamvugana ku bayobozi ba hejuru badukuriye byibuze akandira akazicara agatekereza ku cyo kintu cyo kunya tukasigwa urubanza atarebye atana kitu nuko sengura bagahamagara uwo muntu akarangira akanzuza amafaranga yanjye kuko niwe wamutishije ngo natahe nagende. Ubu yahaye amafaranga ni perezida wa koperative uwo bita Muhammed. Ubu yahaye amafaranga 20,000 ngo kugira ngo njye banzinzi ngo kugira ngo nsubize inzu ngo 60,000 ngo agombe 20,000 Niyo nshuti Emile ni umuyobozi w'iyi nyubako y'ubucuruzi ahakana ko uyu mucuruzi yatutswe, ahubwo ngo niwe watutse uyu komiseri bita Afande Rosa ndetse agatangaza ko uyu mubyeyi hari kurebwa uburyo yakwirukanwa muri iri soko ngo kuko akunda kugaragarwaho guteza imvururu. Dutegereje ko koperative zihamagara n'uriya mugore tugakurikirana imyitwarire ye tukareba ubwo buriganya akora tukamusaba kutazagaruka kuranguriza iwacu. Nimba dukurikirana tugasanga afite ntabwo isoko ryakwihanganira umuntu ufite uburiganya bwo kubeshya abaturage akabaha ibintu bitari bizima, ikindi ntabwo twakwihanganira umuntu ushaka gukoresha kuvugira hejuru kugira ngo atere ubwoba abacuruzi n'abahinzi ngo hatagira umuvuga. Icyo ntitwakihanganira. Amasoko arahari ni menshi yajya kuranguriza henshi aho bazihanganizo ngesozi. Nubwo Emile atangaza ibi ariko Nyandwi Sylvestre n'umugabo wa umwana nkundi Dusenge we atangaza ko umugore we yakubitiwe anandagarizwa imbere ye ibyo afata nk'akarengane akagaruka ku cyifuzo cye. Rosa ahita abwira abapolisi bari abapolisi batandatu ndabyibuka harimo n'uwo bita Jeff arababwira ngo nibafate mama Gasaro ari umudamu wanjye bamufate ngo mukore ko umugabo yigendere. Habaye imvururu nyinshi cyane ku buryo ureba abapolisi batatu niba bafata umuntu w'umugore kugira ngo uwo mugabo agende bamumurekuza bamukubitaga inshyi imigeri bazana za ndembo. Umva cyabayeho bireba n'amaso yanyu nkuba buri cyo nkora kwa karo ntari ndi mu bayobozi ntacyo nakora by'umusevire birangije ubwo nyuma yaho umuntu agasara ashaka kumwambika amapingu arwaye ngo kuyambaza nta mpamvu yo kugira ngo yambike amapingu nta cyaha mfite. Nibwo Fande Rosa avuga ati n'ubundi uri umugabo wa mugabo wa mugore uri indaya uri umusazi ubundi upfane iki n'indaya. Ibyabaye mbibona nk'akarengane none nurangiza ushyireho ko umugore wanjye baramutuke baramukubita urumva baramuvunaguye ngo nta nubwo abasha gufata neza kubera abapolisi batandatu bose bafata umuntu w'umugore bakamugombera bakabasha kumwambika amapingu. Nabura byumva
kama ya karinga nukufuga mwa njewe icho nsawa nukwa njewe igihomba nagize ubwanjye bandenga no jenga homborwa kama ni chawa kama wiku na mamu mtumu wema kama msili masa ni mwani indaya mwani nchinzi mwani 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 yaba ku ruhande rwa polisi y'u Rwanda ndetse n'ubuyobozi bw'urugaga rw'abikorera mu karere ka Nyarugenge twagerageje kuvugana nabo ariko ntibyadukundira kugeza ubwo twakoraga iyi nkuru gusa niyo nshuti Emile asaba abacuruzi n'abaganira isoko ko bakwiriye kwirinda imvuru n'imyiryane ngo dore ko usanga hari bamwe mu bacuruzi baba bashaka kwifatira abahinzi baba baturutse mu byaro bakabubikaho urusyo bagamije kubiba no kubateza ibihombo ibyo atangaza ko ubuyobozi bw'iyi nyubako butazihanganira ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV i Kigali.